hari umunsi umwe tuzirigwa mw'iyi si, tujye mu mirimo yacu nk'uko bisanzwe, maze dutungurwe no kutayiraramo. Imana ivuge ibi byose birangiye, mbega ibirori twese dusesekayeyo, tuzaririmbana n'abamarayika, tuzatambagiza ururembo rw'ijuru, tuzabona Yesu n'abacu twabuze, tuzabyina ko tunesheje Satani, ibiturusha bizaba birangiye. Mbega ibirori twese dusesekayeyo, tuzaririmbana n'abamarayika, tuzatambagiza ururembo rw'ijuru, tuzabona Yesu n'abacu twabuze, tuzabyina ko tunesheje Satani, ibiturusha bizaba birangiye. Birashoboka ko tuzarara mw'iyi si, umugoroba uzagira ijoro risanzwe, ariko Yesu atangaze ko birangiye, uzaba urihe aje abera bazamuwe. Mbega ibirori twese dusesekayeyo, tuzaririmbana n'abamarayika, tuzatambagiza ururembo rw'ijuru, tuzabona Yesu n'abacu twabuze, tuzabyina ko tunesheje Satani, ibiturusha bizaba birangiye. Mbega ibirori twese dusesekayeyo, tuzaririmbana n'abamarayika, tuzatambagiza ururembo rw'ijuru, tuzabona Yesu n'abacu twabuze, tuzabyina ko tunesheje Satani, ibiturusha bizaba birangiye. Kumanywa cyangwa se nimugoroba, nifuza kuzaba mu bazatsindiye isi, abazasanganira Yesu mu kirere, niwe nzira umusanga kuneshereze. Mbega ibirori twese dusesekayeyo, tuzaririmbana n'abamarayika, tuzatambagiza ururembo rw'ijuru, tuzabona Yesu n'abacu twabuze, tuzabyina ko tunesheje Satani, ibiturusha bizaba birangiye. Mbega ibirori twese dusesekayeyo, tuzaririmbana n'abamarayika, tuzatambagiza ururembo rw'ijuru, tuzabona Yesu n'abacu twabuze, tuzabyina ko tunesheje Satani, ibiturusha bizaba birangiye.